kubera ko wakoze subscribe ndagusuhuje kandi ngo haye ikaze kuri Ep Media. Niba nawe utarabikora ndagushimiye ko bikoze ubu. Mu biganiro byatambutse twavuze ku basore bagoye kubana hahandi rwose bamwe mu bo muziranye kandi batakwishisha kubwira bati rekana nturiya musore kuko nyine urugo rwanyu biragoye rwose ntago ruzaramba cyangwa se azagusaza. Mu bihe bya kera abantu bavugaga ku nshingano ndetse n'itandukaniro riri hagati y'ibikorwa byagenewe abagore ndetse n'ibikorwa byagenewe abagabo. Gusa kuri ubu ntabwo ari uko ibintu bikimeze kuko nyine byarahindutse. Umukobwa se cyangwa umuhungu nta gikorwa cyemejwe ko bamwe nyine bashobora kugikora ariko abandi kikaba cyabananira. Uburinganire bwaraje kandi buzuzanye nibwo bwaje bukajya imbere y'ibindi byose. Mu by'ibingibi byazanye impinduka nziza cyane, nubwo hari bamwe bakigaragaza ibitekerezo byabo nk'abatarishimiye ingaruka cyangwa se ibyazanywe n'ubu buringanire. Buri muntu wese agira uko yiyumva, dore ko hari n'abahagarara bashize amanga bati uko byasa kose abategarugori bamwe na bamwe ntabwo bumvise neza igisobanuro cyuzuye cy'uburinganire. Mbese ni nka wa mugani wa Rusake na Gikeri, bakabivuga bagendeye ko hari ababifatiye hejuru maze bakigendera bakajyana bikeya mu busobanuro bwabyo ariko badatwaye ubusobanuro bwuzuye. Ibi bintu rero byazanye impinduka zitandukanye muri sosiyete, ariko nyine ahanini bizana ibyiza cyane ukurikiye ukareba nyine muri rusange. Ese izi mpinduka zose zakuraho kamere? None se zakuraho imitekerereze n'imyitwarire ku byo buri ruhande rugomba urundi ruhande? Wowe musore udukurikiye, uyu munsi ndakubwira urutonde rw'abakobwa ufite kwitonda no gutekereza kabiri mbere yo gushakana nabo cyangwa se kugira ngo mube mwabana ubuziraherezo bitewe n'imyumvire ndetse n'imyitwarire yabo ihabanye cyane na kamere y'abagabo muri rusange. Iki ni ikiganiro The Facts cya Ep Media, nkeneye ko tiyusanze. Ku mwanya wa mbere turahasanga umukobwa wize amashuri menshi cyane. Mu by'ukuri hari ikibazo abantu benshi barimo n'abakobwa bakunze kwibaza bati ese kubera iki abasore badutinya? Mu mitekerereze ntabwo ari abakobwa benshi bibaza iki kibazo, ahubwo hari bamwe babyibaza nyine mu bakobwa. Rero kuvuga ngo mu mitekerereze y'umukobwa wize cyane hari ingingo ivuga muri we ko we n'umusore uwo ari we wese bahwanye kandi bashoboye ibintu kimwe. Ntabwo ari bose nyine bameze batyo, ariko nta nubwo ari inkuru itangaje kuri wowe ko hari umukobwa uzwi cyane wigeze gukundana n'umusore bari mu mashuri abanza bagakomezanya no gukundana kandi mu mashuri yisumbuye ntibatandukane. Nyamara hakagera igihe aba bombi bagombaga gukora ikizamini ngo bajye kwiga amashuri makuru cyangwa se kaminuza, kandi nyine ibingibi babigiyemo ibizamini barabikora kandi babikoze bagikundanye kugeza batashye mu ngo zabo iwabo. Ntabwo byabatunguye rwose, ahubwo nyine n'umusore yasaga n'ubyiteguye ko kuba byonyine umukobwa ari we ugize amahirwe cyangwa se kuba yaragize amahirwe yo gukomeza kwiga kaminuza, nyamara nyine umusore ntakomeze, ko bisobanure nyine ko urukundo rwabo bombi rugomba kujyaho akadomo kandi nta mananiza abayeho. Nyamara hari indi nkuru y'abahungu benshi uzi kandi uzi neza bakomeje kaminuza, ariko nyine abakobwa bakundanaga nabo bakaba ariko bataragize amahirwe yo gukomeza kaminuza, ariko nyine ntibinabuza abo bahungu gukomezanya cyangwa se gukomeza gukundana. Abakobwa benshi ntabwo babyishimira gukundana n'umusore bafite icyo barusha, ku buryo nyine bibonwa na buri muntu wese abasha kureba ko nyine uwo mukobwa afite icyo arusha uwo musore. Akenshi uyu musore ahita yibagirana rwose mu mutima w'uyu mukobwa, ahubwo ugasanga nyine amarangamutima ye yimukiye ku bandi basore bari hejuru ku rwego rwe nyine, cyangwa se aho yumva nyine yimukiye. Kuba umukobwa umeze atya akunze kugaragara cyangwa se akunze kwiyumvamo ko agomba kuyobora buri kimwe mu rugo, ntabwo bikunze kubahira mwembi bitewe n'uko buri kamere y'umuhungu nyine akurana imitekerereze yo kuba umugabo mu rugo cyangwa se mu bindi bintu ibyo ari byo byose. Ikindi kandi kabone n'ubwo yaba nta mafaranga cyangwa ubundi bushobozi, ariko muri we aba afite ikindi cyihariye cyangwa se yihariyeho kandi kuri wabona ko gifite imbaraga zamufasha gutereta umukobwa, kandi nyine akaba yanamwemeza. Kuba abagabo baremanywe gutinya no kwanga urunuko abo wabasuzugura wese ni ukwiroha mu muyonga, cyangwa se mu gihe byose uzavuga nk'umugabo uzasanga umukobwa nyine mugiye kubana abikurusha cyane ndetse akanakuyobora. Abagabo bahuye nabo byabasabye guhindura intekerezo zabo maze barabanza bumva ko gusezera iby'ubugabo ndetse n'ikiguzi cy'icyubahiro ari ibintu bishoboka kandi byoroshye kandi barabyemera. Aha rero niho bitangira kugaragara uko umukobwa agira amashuri menshi cyane niko we yitekereza nk'umuntu uri kuzamura urwego ku basore ashobora gukundana nabo cyangwa se azashakana nabo, kandi ndetse utibagiwe nabo yemerewe cyangwa se abona akwiye kuganira nabo nyine muri urwo rwego ariho, uko arushaho kugira umubare munini w'impamyabumenyi ndetse n'impamyabushobozi nyinshi cyane
cyane biragoye kumwisukira kuko buri musore nyine bahuye amubara mu mpamyabumenyi cyangwa se akabanza kumenya icyiciro cy'amashuri yize kugira ngo yumve ko baganira bahuje ubushobozi bw'imitekerereze nk'umukobwa nyine wabigezeho. Ibi ku basore ntabwo babikunda kandi nyine bo ubwabo bariyizi. Ku musore amashuri n'amafaranga ntabwo bisona ingengeri cyangwa se inzogera nko kuba nyine yashakana n'umukobwa udafite ibyo ariko uwo mukobwa akaba amwubaha. Ndaguha urugero, ku musore ufite impamyabumenyi zihambaye uri gushaka umukobwa bazabana, ndakubwiza ukuri ko utazamubona afite amatsiko menshi yo kumenya ingano y'amashuri uwo mukobwa yize runaka, kubera ko azaba yabonye uwo mukobwa kandi akamwikundira ku giti cye. Ahubwo nyine azakubaza ati ese uwo mukobwa afite umuco, ese wasi ni mwiza, niba yubaha, kandi n'ibindi byinshi azakubaza bitandukanye n'amafaranga cyangwa n'ubushobozi bw'amashuri runaka n'imibare y'amashuri n'impamyabumenyi afite. Wowe musore rero mu gihe uhisemo gushaka cyangwa se kubana akaramata n'umukobwa wize amashuri menshi y'umurengera, ugomba kwitegura ko abenshi muri aba bakobwa abo ubwabo baba biyumva ko batekereza ku rwego rurengeye urwawe, mu gihe nyine udafite amashuri nk'ayabo cyangwa se ibyo wagezeho nk'ibyabo. Ugomba kandi kwitegura ko azagenzura buri kantu kano na kariya kandi ukabyihanganira kuko ibyemezo byo mu rugo bifatwa nawe kandi buri gihe aba yiyumvamo ubuyobozi ndetse n'ubushobozi bwo kuyobora, ndetse kandi ibyo ngibyo nyine ari uzaba biyoboye kandi akaba umuyobozi w'ikirenga mu rugo rwanyu. Abakobwa bakunze kuvuga ngo abasore barabatinya, nuko abo bakobwa kenshi baba barihaye kandi bafite byinshi mu byo abasore bitwaza bajya gutereta abandi bakobwa. Bityo rero kwisukira uwo mukobwa biba bigoye abasore, niyo mpamvu bamugendera kure kandi nawe agasigara avuga ngo abasore baramutinya. Nyamara buriya imitekerereze ye muri we aba yumva nyine yakunda umusore cyangwa se akabana mu rugo n'umusore we yikundiye ku giti cye, kuko n'abasore ahanini iyo urebye nta kindi kibasunikira kumva ko bafite uburenganzira bwo gusaba ndetse no kwiruka ku mukobwa cyangwa se kureba bagatera intambwe ya mbere mu gukunda umukobwa bakunda bakanabimubwira. Uyu mukobwa rero wamaze kugera kuri byinshi, ufite amashuri menshi, aba yumva yuko nawe ubwe azakundana n'umusore w'umuhanga cyangwa se umusore yihitiyemo cyangwa yikundiye. Abagabo ntibakunda kuba inganzwa no gusuzugurwa kereka ari bo ubwabo babyihitiyemo mu ngo zabo. Menya ko ubumenyi ari imbaraga kandi nyine umukobwa ufite byinshi yiyumvamo ubudahangarwa kurenza uko ubitekereza. Hitamo neza rero. Ku mwanya wa kabiri turahasanga umukobwa ushyigikira cyane ukubana kw'abahuje ibitsina. Iyi ngingo uyitandukanye no kuba kurwanya ubutinganyi ku mukobwa byamugirwa mwiza cyangwa se gushakana nawe, oya rwose ntaho bihuriye. Iki ngingo ishatse kuvuga nuko abakobwa bashyigikira byimaze y'uburenganzira bw'abana bahuje ibitsina ari ukuba hari ingaruka biteza nyuma yo gushakana nawe nyine. Abantu benshi bitewe nuko byari bitarakirwa neza muri sosiyete zikiri mu nzira y'amajyambere cyane cyane mu bihugu bya Afurika, usanga abantu benshi batumva neza ibijyanye n'imibanire cyangwa se ukubana kw'abahuje igitsina. Iyi myumvire nyine ntabwo bayifite kuko ntabwo irabinjiramo neza. Niyo mpamvu uzasanga bamwe mu bantu bafite iyi myumvire yo kubana bahuje igitsina cyangwa se ibyo byiyumviro uzasanga bitinya, ariko bitewe n'ubwoba bamva baterwa nuko baramutse bagaragaje amakuru cyangwa se bagatangaza uko biyumva batizeye neza uko bazakirwa n'ababakikije cyangwa se imiryango yabo. Ibi byose bituma bihisha mu mutaka wo gushyigikira ubutinganyi cyangwa se ababana bahuje ibitsina, ariko bikagaragara ko nyine bo batabibarizwamo ahubwo nyine babashyigikiye nk'uburenganzira bwabo. Ntabwo wowe musore bizagushimisha rwose kubona ushakanye n'umukobwa uzi ngo agira ibyiyumviro byo gukundana n'abagabo, noneho nimumara kubana uzasange nibwo umenye rwose ukuri ko yuko yikundira abagore bagenzi be. Mu gihe umukunzi wawe cyangwa undi mukobwa umubonamo umuriro wo mwinshi cyane wo guhirimbanira uburenganzira bw'ababana bahuje ibitsina, atari uko we ari inshingano runaka yahawe mu kazi runaka akora, rwose nubibona utyo uzabitekerezaho kabiri mbere yo gushakana nawe kandi uzabyiteho nyine. Mu gihe umukunzi wawe nyine ari muri ibi ngibi ushobora kumwibeshyaho ariko we nyamara ibyo ngibyo ari byo abarizwamo ariko akaba yabiguhisha. Mu by'ukuri hari benshi usanga bashyigikiye kurwanirira uburenganzira bw'abana bahuje ibitsina kandi nta makuru baba banabifiteho. Urugero naguha, umukobwa ashobora kubona mugenzi we ashishikajwe cyane no gushyigikira iyi myumvire ngo isakare mu bantu, ariko akabikora adatekereje kabiri, ugasangwa nawe nyine ubwo ahise abyirukanyira amatazi iyo biva n'iyo bijya. Uzasanga kandi umukobwa wihutira muri ibi akenshi akunze nawe kwisanga muri uyu mujyo ndetse no muri uyu muryango, ugasanga wowe amaze kukwikuramo cyangwa nta kikwiyumvamo nk'umusore bazabana. Inama nakugira nyine kuri iyi ngingo nuko uzashakana n'umukobwa wa wundi udaturwa yari yambaye kubera za biracitse n'ikigare agenderamo. Umukobwa wa gatatu cyangwa se umukobwa uza ku mwanya wa gatatu uzabanza kwitonda mbere yo gushakana nawe
cyangwa se uzabanza gutekerezaho kabiri. Ni umukobwa udatinya guseba. Muri rusange uburere n'ubupfura ni ingingo buri musore wese yifuza kubona ku mukobwa aba akeneye ko azamubera mama w'abana be. Rero musore, menya ko ibyo ngibyo abandi birukankira nawe nyine bikureba, ntabwo uba ku mubumbe wawe wenyine. Abakobwa bose ntabwo ari kimwe, ariko bizakugora rwose kubyihanganira gukomezanya urugo n'umukobwa utiyubaha muri sosiyete mubayemo cyangwa se wubwe abamo. Ibaze kuba ukundana n'umukobwa udatinya gukora ku muhumetso nyine mu bantu kandi akabikora nkaho ntacyo bimubwiye. Ntabwo mvuze ngo ntakabikore cyangwa ntazabikore, azabikore, ariko nyine abikorere ahatabangamira abantu cyangwa se abo bari kumwe mu ruhame. Ibi ngibi ni ibigize umuntu, ariko nyine ni ibikorwa mu ibanga cyangwa se ahiherereye, hahandi buri muntu wese aba atabangamira mugenzi we. Hari igihe ujya ahantu nko mu bukwe cyangwa se n'ahandi hahuriye abantu benshi, ugasanga hari umukobwa abantu bose batangariye. Akenshi niwitegereza uzasanga hari igikorwa yakoze cyangwa se ari gukora cyazamuye nyine urunturuntu mu bantu n'amarangamutima yabo, nko kutamwishimira. Kurya cyane nta kosa birimo, ariko ntabwo bizakorohera kubana nk'umugore n'umugabo nuramuka ushakanye na wa mukobwa ujya mu bukwe yanyuraho biyarurira bwa mbere, bagasigara bababwira bati nyirakana kariyaruriye, none yiyaruye ibya bane bose arabitwaye. Dore birimo biragenda bitakara, ariko wamureba ukabona ntacyo bimubwiye rwose. Umukobwa wiyubaha, akubaha cyangwa se akubaho bari kumwe, nuko aba yarabitojwe kandi yararezwe. Ingeso nk'izo rero wowe musore ugomba kumenya ko zikura, kandi uzashakane n'umukobwa uzi neza ko afite uburere azasigira cyangwa se azagaburiraho ku rubyaro rwawe muzabyarana nawe. Menya ko umukobwa ufite imyitwarire idahwitse mukiri mu rukundo nyine, iyo myitwarire izarushaho kuba mibi nyuma yo gushakana nawe, kandi uzasabwa kubyihanganira nta kindi ubirengejeho. Bitekerezeho neza rero hakiri kare, kandi ubigenzure ku mukobwa mukundana, umuganirize. Nubona guhinduka byaranze uzashaka undi rwose mukundana, kuko nyine muzanabana neza, utabanye ntuzajya gusebya buri munsi. Ku mwanya wa kane turahasanga umukobwa w'indashima cyangwa se umukobwa utanyurwa. Musore rwose uzibagirwe cyangwa se uzirinde ibintu byo gushakana n'umukobwa ubonamo kudashima muri we cyangwa se iyo kamere. Gushima ni byiza, kuko baravuga ngo umuntu nakwitura inka nyine nawe uzakura ubwatsi. Ni ibintu bibabaza cyane rwose kuba umukobwa mukundana nta kintu kizima abona muri wowe, cyangwa se ngo mu byo akora byose aboneho ari cyo wakoze ngo abigushimire. Nawe ubwawe urabizi ko iyo uganiriye n'inshuti zawe utabura nyine kubabwira ko bigoye kumushimisha ngo ubone yanyuzwe. None se uratekereza iki? Uratekereza ko se nimumara gushakana aribwo bizahinduka azajya yishima cyangwa gushima? Oya rwose, byaba ari ukwibeshya. Umukobwa uhora akubwira ibyo abandi basore bakundanye mbere yawe bamukoreraga, biragoye rwose kumushimisha ngo ushimishe umutima we, kuko nyine haba atuye mu isi ya wenyine itandukanye n'isi wowe urimo mu rukundo murimo mwembi. Buri gihe iyo muri kumwe akubwira ko ahantu musohokana rwose haciriritse, bitaba ibyo akakubwira ko ipantaro wambara n'imyambaro wambara bitajyanye, yewe bidafite aho bihuriye n'umusore bakundanaga mu gihe cyashize cyangwa uwo wasimbuye. Rimwe na rimwe azakubwira ko parufe witera imunukira ndetse atari nziza, kandi ufite kuyihindura ugasirimuka, cyangwa se ukayihindura nyine bikajyana n'ibyo wakunda, kuko ari byo yamenyereye ku musore bahoze bakundana. None se kubizi iryo rushanwa urimo kandi uhanganiyemo n'abantu utanazi, birahagije rwose kubona yuko utazarishobora cyangwa se utazanaritsinda. Menya ko umukobwa ufite gahunda yo gushakana nawe, ibyo kuba yarababajwe mu rukundo rwabanje kugereranya n'abo bahoze bakundana atari byo bizamukura mu gahinda rwose, ahubwo azishimira ibyiza uri kumuha ndetse n'urukundo rwawe nawe, kuko aba yarakwemeye akureba kandi nawe agatandukana nabo abareba. Nta muntu ushaka urugo rwiza wifuza kuzahora atuye mu matongo y'undi muntu udahari. Mu mutwe w'umukobwa nk'uyu cyangwa se udashima haba hahoramwe abasore babiri cyangwa se n'abagabo batandukanye, uwo bahoze bakundana ndetse nawe muba muri kumwe rwose mbiri mu mutwe we. Biragoye kumushimisha kandi biragoye kumunezeza, kuko buri kimwe cyose ukoze aba akigereranya n'icya wa wundi. Wowe rekana nawe ushaka undi mukobwa kuko byamunaniye guhinduka, maze ushake uwo muri mu kibuga kimwe. Uwo nguwo niwe uzumva neza ko mutangiranye nta gitego atangiranye mu kibuga afite mu rukundo rwanyu mwembi. Bizakorohera rero kubana nawe kandi mubane urukundo rurambe. Tugeze ku mwanya wa gatanu. Umwanya wa gatanu rero uriho umukobwa wihebeye imbwa cyangwa se ipusi ye cyangwa indi nyamaswa yitungiye mu rugo rwe. Ni iby'agaciro kandi twese dusabwa gukunda inyamaswa n'ibidukikije. Gusa nubwo ari ishingiro rya buri muntu wese kubungabunga ibi biremwa, hari abakobwa rwose babigize nk'aho ari umwuga cyangwa se imibereho yabo, nk'aho ubuzima bwabo babihariye izi nyamaswa, ipusi ye cyangwa se akaba yabuha imbwa ye. Umukobwa ubutunzi imbwa cyangwa se afite imbwa akunda
cyane kandi akayiha umwanya uhagije, ariko akibagirwa inshingano zo mu buzima busanzwe harimo n'izo mu rugo cyangwa se umukunzi we, ntabwo bizakorohera kubana nawe akaramata nk'umugore n'umugabo. Uyu mukobwa aha agaciro injangwe ye iri hejuru yawe rwose, cyangwa se imbwa ye akayishyira hejuru yawe kandi uzi ngo murakundana. Azakubwira ati ntabwo tukibonanye kubera ko gahunda zirahindutse kubera imbwa yanjye yarwaye, cyangwa se ifite ubukonje bwinshi ndashaka kuyifumbata cyangwa se nkayishyushya nkamenya neza ko yishimye, nkeneye kandi kuyagaza n'ubwoya bwayo, mbese nkamenya ko nyine imeze neza. Ukuri ni uko kuri we nta muntu ushobora kuza imbere y'iryo tungo rwose yihebeye kandi akagusaba ko niba nyine umwubaha rwose ubanza kubaha iryo tungo rye mbere y'uko umwubaha kandi mugasangira umwanya ariha. Niba koko nyine uri umusore uri gushaka kubaka umuryango, uzabanze witonde cyane kuko abakobwa nk'aba ngaba ntabwo bashyirwaho ibyo ngibyo byo kuba bakubaha abantu cyangwa se bakumva bakira abantu imbere y'itungo ryabo. Niba rero uri gushakisha umukobwa muzabana uzagufata nk'umugabo mu rugo kandi nawe ukamubera umugabo mwiza kandi akaguha umwanya uhagije, ntabwo hano ari uko biba rwose bimeze, ahubwo nyine wowe n'imbwa ye cyangwa se ipusi ye agerageza kubasaranganya uwo mwanya afite mukeya kandi ukabyihanganira nyine ukawusaranganya n'iryo tungo nyine. Bizagutonda rero nk'umugabo kuko muri kamere y'umugabo rwose ntabwo wakihishira, aba akeneye umwanya uhagije wihariye ndetse no guhabwa agaciro no kumwubaha. Uzitonde rero mu guhitamo. Tugeze ku mwanya wa gatandatu ku bakobwa bizagusaba gutekereza kabiri kugira ngo ushakane nabo. Uyu mwanya uriho umukobwa utavugirwamo. Kuvuga ko umukobwa atavugirwamo ntabwo bivuze ko abakobwa basanzwe bavugirwamo nyine mu buzima busanzwe, nta nubwo bivuze kandi ko ubwabo bagomba kuvugirwamo, ahubwo nyine kubahana nibyo biza imbere. Ariko nyine ntabwo nakubura kukubwira ko kugaragaza imyitwarire y'umukobwa ugira uburakari n'umujinya muranduranzuzi nabyo nyine biri mu bituma umusore yijyana kandi agira ubwoba mu buzima bwe akaba atishimye. Rimwe uzumva umukobwa runaka avuze ati njyewe na data ubwe cyangwa se papa arabizi ntabwo yabinzanaho. Iri jambo rwose uzaryumve kabiri. Mu by'ukuri niba ukundana n'uwo mukobwa biragoye ko muzabana amahoro kandi ngo birambe. Kuba byonyine nta pfunwe bimuteye n'ikimwaro bimuteye kuba asuzugura isi umubyara ni ikimenyetso simusiga ko noneho wowe nyine uri munsi y'ibirenge bye kandi uzahahora. Ukuri ni uko umubyeyi wese aba yifuriza neza umwana yabyaye, nubwo nyine hari ababyeyi batabanira neza abana babo, ariko umuntu usuzugura umubyeyi we aba yishe umuco rwose. Rero niba umukunzi wawe yirahira uburyo yambuye umubyeyi w'ijambo mu buzima bwe, ndetse ntuzagire ngo wowe urimufiteho. Umusore rwose uzitonde cyane mu guhitamo uwo muzabana, kuko niba ukundana n'umukobwa ariko rimwe na rimwe iyo mugize icyo mupfa cyangwa se hagize akabazo runaka mutumvikanaho, ubona ahindutse undi muntu nawe ubwawe utaruzi, uzabyiteho ibi ngibi. Yego ntazibana zidakomanya amahembe, ariko nyine niba umukobwa mukundana hanyuzamo akagukubita inshyi rimwe na rimwe ndetse agashaka kugukubita rimwe na rimwe, wowe ukabasha gukinga izo nshyi ntizikugereho, ujye umenya ko ari uko nyine ateye kandi nyine ntacyo uba wabihinduraho kuko ntacyo aba aguhishe. Ubundi umukobwa uzubaka kandi akubaka mu mahoro, amahoro agasendera mu rugo, ntabwo azamura ijwi rye cyane ngo arirenze abandi. Ntabwo iteka kuba ari wowe umusaba imbabazi uwo mukunzi wawe ari uko ayobewe ko nawe agira amakosa rimwe na rimwe ko biba byamuturutseho, ahubwo nyine icyo aba agamije ni intonganya kandi nyine akabigira ibikomeye no kubyoroheje, akamenagura ibintu, mbese akakwereka ko udacunze neza mwaba babiri. Aba bakobwa bateye batya biragoye guhuza nabo iteka ryose kuko aba ashaka kugira umunyamakosa n'umunyabyaha imbere ye, kabone nubwo yaba abizi neza ko ari we kibazo cyangwa se ari we ikibazo kiriho. Niba ari uko umukunzi wawe rero ameze, muganirize kandi umwereke ko umujinya no kurwana atari byo bikemura ikibazo, kuruta kuganira no guhuza urugwiro mukabiganiraho mugakemura ikibazo cyavutse. Nanone kandi nubona imico yo kwinangira yikomeyeho, uzashake rwose izawe nzira maze utandukane nawe mutaranashakana kuko byazakugaruka ukicuza cyane. Iteka uzishimire kubana n'umukobwa ubona ko mwajyana inama cyangwa se mugirana ibiganiro akakumva, kandi nyine uzashakane na wa mukobwa nawe ubona ko azihangana mu byiza no mu bibi muzanyuranamo kandi akabikora atagutereranye. Ku mwanya wa karindwi turahasanga umukobwa utagushyigikira mu byo ukora, rimwe na rimwe hagahora aguca intege. Buri gihe umufasha ni umuntu ushyigikira ibikorwa byawe, ibitekerezo ndetse n'intego zawe nk'umugabo. Rero ingo uzabona zubatse zitajegajega, ahanini ni uko abagore bazirimo nyine baba nabo ubwabo batajegajega mu gushyigikira no gufatira iry'iburyo abagabo babo. Umugore n'umugabo baba bagomba kumvikana kuri buri ngingo runaka mu kigiye gukorwa mu rugo kandi bigakorwa buri munsi.
baba bari kumwe cyangwa se n'igihe baba batari kumwe. Gusa biragoye kumva ibintu kimwe n'umuntu utigera gushyigikira mu bintu byose ukora, ahubwo agahora guca intege akakwereka ko bitazashoboka, ahubwo uwo nguwo ujya umugendera kure wa musore we. Niba umukobwa mukundana nyine hareba ibyo ukora cyangwa se akareba ibyo ukunda akabigushyigikiramo, nuko ababona neza intego zawe ko zifite ishingiro. Nanone kandi umukobwa utagushyigikira mu kintu runaka ntabwo ari bibi rwose, ahubwo nyine nuko ababona ko ibyo bintu runaka urimo mutari kubyumva kimwe. Ariko nubwo abatagushyigikiye muri kimwe, akugira inama mu byo abona wakora kandi nabyo bikabyara umusaruro w'iterambere kandi akakwereka ko bishoboye. Niba rero umusore ufite igitekerezo cy'ubuzima kandi ushaka kuzubaka urugo rwiza, ugomba kubaha amahitamo yawe ku mukobwa muzarwubakana nyine ukabyitondera. Ntabwo iteka gushyigikira cyangwa kudashyigikira pimirwa ku bikorwa cyangwa se ku mvugo gusa. Ibitekerezo nabyo ni ingenzi rwose cyane, kandi umenye ko ibikorwa byose biba byabanje gutekerezwaho. Rero waba witeguye kuzasoma urwo wishigishiye mu gihe ufashe umwanzuro wo kubana n'umukobwa ushingiye gusa ku bimugaragaraho, ariko ubizi neza ko mutajya mwumva ibintu kimwe, yewe nta n'umunsi mwumvikana ku kintu ngo mugikore mukirangize. Ukuri nuko nimumara kubana nk'umugore n'umugabo, bwa bunebwe buzikuba kabiri kandi no kuguca intege biziyongera. Aho kugwa mu ruzi rero rwita ikiziba, nubona umukobwa uteye atya yaranze guhinduka, uzamureke rwose wishakira umukobwa mwumva ibintu kimwe kandi ubona ko nyine ahangayikishijwe no kugushyigikira mu byo ukora, utibagiwe no kureba ku nzozi ze ndetse n'imbaraga ashyira mu kuzikabya we ku giti cye. Ku mwanya wa 8 ari nawe usoza amoko cyangwa se imitekerereze y'abakobwa batandukanye, we musore ntuzahirahire wifuza gushingana urugo n'umukobwa wabaswe n'ibiyobyabwenge. Uretse kutiyubaha, uzamwumvana kandi imvugo nyandagazi kandi ntabwo bizaba bimuteye isoni. Ibi byose azabikora bikoreshejwe n'ibiyobyabwenge, kuko nyine ni ibintu mu buzima bw'umuntu bibwangiza bitewe n'uburozi bwangiza buri muri ibi bintu, ndetse yewe n'imiti yo ku rwego rwo hejuru itatunganyijwe ibibarizwamo. Ntabwo bishobora kugwa neza umuntu wese ubifata ngo abashe kubana neza n'abandi batabifata nkawe muri rusange. Kuba ukunda n'umukobwa ariko buri gihe ugahora umubona yasinze, mbese kumufatisha ari muzima bigoranye rwose, hafi yo kudakunda, bizagutwara imbaraga nyinshi cyane z'umurengera ndetse hafi yo kudashoboka kugira ngo mwembi muzashimishe urugo rwanyu kandi muzishime. Ni wa mukobwa nyine wumva n'amagambo yo ku mihanda amwe y'imvugo nyandagazi, ndetse nawe ubwe kwigenzura byaramunaniye kandi ibyo ngibyo urabizi ko yangiritse. Izi ngeso rero biragoye kuzakira, kuko si abasore benshi babasha kwihanganira iyi myitwarire. Mu busanzwe gucana inyuma ku bashakanye ni igikorwa kibi rwose kandi n'ubugome, kuko bishobora kuviramo gushyira mu buzima bw'undi mwashakanye mu kaga. Rero biragoye hafi yo kudashoboka kubona umukobwa agwirirana imihanda yasinze, ku buryo no kumumenya aho ngaho rwose biba bigoye cyane, ari ikibazo rwose. Ibi ngibi uzabyirinde. Abakobwa uzababona cyane cyane mu mijyi ndetse no mu makaritsiye atandukanye. Mu rukerera umukobwa uramubona rwose ibintu byose babimwibye yari afite, sakoshi bayitwaye, telefone bayitwaye, amafaranga n'ibindi, ndetse ariko ugasanga icupa rwose aracyazunguzanya naryo, ntabwo ryo baritwaye ahubwo aracyarifite ari kurwana naryo. Niba ukundana n'umukobwa uteye atya rwose, biragoye kumuvugira ko yatanye n'ingeso yo gusambana, kandi nawe ntabwo uzamenya uwo baryamanye, kuko nawe ubwe nyine ntabwo abamenya. Abandi baramushuka, abandi bakamuyobya, kuko nyine nawe aba yayobeje ubwenge bwe. Inama nakugira nuko wamugira inama zigamije kumuhindura, ariko nubona byanze rwose uzamureke, kuko imyitwarire nk'iyi izana ingaruka rwose kandi zikakugeraho nawe uko muri babiri, kandi nyine ibyo azakuzanira rwose nkubwiza ukuri uzabyikoreza ingata ebyiri. Muri make abasore benshi ntabwo batinda gushaka uko batiteguye cyangwa se ngo batiteguye kure mu muryango, ahubwo ahanini nyine usanga bitewe n'igihe tugezemo. Bamwe barabuze abakobwa bakundana nabo, batuma nyine bumva bizeye neza ko hari icyizere cyo kurambana muri urwo rugendo baba batangiye bombi. Impamvu ibitera nuko bamwe mu bakobwa ntabwo bakishimira rwose kubaho mu buzima bw'ukuri cyangwa se icyo twakita real lifestyle. Izo mpamvu rero zose zo kwifuza kubaho nka runaka na nyirakanaka zarakuze rwose, bigeraho abasore bamwe na bamwe batangiye kwitinya ndetse no kuzinukwa kwirekurira abakobwa ngo babereke ko bagamije urukundo rwo kubana nabo akaramata. Cyane cyane nyine biba bitewe n'ubwoba bw'uko babona batazabasha kubona ibyo abo bakobwa babifuzaho kandi bya mirenge. Niyo mpamvu rero niba uri umusore kandi ukaba wafashe umwanzuro wo gushaka umugore muzabana, si ngombwa rwose kugendera mu kigare ndetse na hutihuti washyizweho n'abantu. Reka rwose ibyo ntibizakuyobore. Wowe ubwawe n'umutima wawe niwumva witeguye, uzahitemo wa mukobwa uzi neza kandi w'inshuti yawe, umukobwa uzi neza ko agukundira ukuri, atagukundiye ko muzabana mu buzima nk'ubwo kwa runaka. Bityo rero bizabasha kuguha icyizere ko muzarambana, kuko nyine ubucuti bwanyu buzaba buruta ibyo mutunze, kandi nyamara ibyo byose mushobora kuba mwanabibura mu masaha 2 cyangwa se isaha imwe yonyine.
Mu gihe ubonye umukobwa ukabona ko mwumva ibintu kimwe, ko agukunda kandi afite ubushobozi bw'ibitekerezo ku buryo yabasha gukomezanya inshingano no kurwanira iterambere ry'umuryango n'abana banyu, uzamurongore. Umukobwa uzavamo umugore ni umukobwa wubaha, ni umukobwa wihangana, ni umukobwa ubona kandi ukamubonamo gutwaza gitwari inshingano, kabone n'ubwo wowe waba utakiriho. Uwo nguwo niwe mugore kandi uwo niwe uzahitamo bikazakugwa amahoro kandi mukabana ubuziraherezo mu mahoro mukanarambana. Ni hano dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Kubera ko wakanze subscribe ndagushimiye, kandi nawe wikanze ubu urakoze cyane. Iki ni ikiganiro The Facts cya Yep Media, njye nitwa Tiyunsanze. Ciao ciao, nahagaruka.